Byakugendekeye gute Anita? Ni iki biriya bicucu byaguhaye? Ubu kuko nta nubwo uri kumva ko ndi inzirakarengane, nta nubwo uri kumva ko nanjye mfite uburenganzira bwo gukunda umuntu ushaka. Ese ngo ubutunzi bumaze iki muri buno buzima butarimo amahoro, butarimo kwishima? Uzabaho gute Anita? Turagushakira ineza. Nanjye ndishakira ineza. Uri ariko wayobye, warayobye. Fungura ubwonko bwawe, kuki ukumva ariko ubundi n'iki wabaye? Fungura umutwe wawe urebe neza, utekereze. Fungura ubwonko bwawe utekereze neza, urebe ikigufitiye umumaro, urebe ejo hazaza hawe, niho tukukwifuriza. Uranyumva neza? Uranyumva neza? Urimo urakundana n'ibirara by'ingegera bimeze kuri byari bitugize gute hariya? Ntabwo uzi abasenzi bafite imbunda baraje, bari banyishe ubwanjye, bari banyicanye na bofu, bari banyicanye na mushiki wanjye. Urimo uranyumva neza? Ziriya mbesire z'ibirara z'ingegera wowe. Mbese ngo wibwira ko kuba batarakwishe ari ukubera ko ni Imana? Ntabwo ari Imana, ntabwo ari Imana. Bari baje gutabara, ntabwo bari baje kubica. Ari ibyo se aho mutuye ntabwo muhazi ko batari baraje mbere y'uko mushimuta undi? Yangegera zarankandagiye zinkunga imbunda. Uzi imigeri bakubise bofu, uzi ikibatira bakubise bofu cy'umuhondo. Wajya ureka imikino uri kujya. Niyo mpamvu nakuzanye aha ngaha kugira ngo mpamagare are none nta rindi. Anko ndakwinginga ntuhamagarire. Ndashaka ko are noneho ubwanjye mbiherekereza nkabageza kuri airport, ibyangombwa byose arabifite, akagutwara mu Bwongereza ukarekana na ziriya mbesire. Asore ubu ngubu noneho ubwanjye ndakwifitiye. Ndakubeshya se Anita? Anita, ndakwinginze Sabiba, ndakwinginze udusabye imbabazi. Wabaye iki koko? Ubu koko urantanze inyirere. Niba uri anko wanjye uriya ni Rwanda, basi uyu munsi wonyine ndakwinginze fasha mu mwana wabyaye. Anko ngiriye impuhwe, ndakwinginze, niwe muntu wenyine nsigaranye. Nakubwiye ngo ceceka. Nyuma yo gukunda n'ibirara bikatugera kuriya kamarade n'iriya mbesire kiriya kijiji, ibintu badukoreye. Umura mukobwa wanjye Anita, ndakwifuriza icyiza, ariko kuki utabona ko nifuza kugira ubuzima bwiza? Ese utekereza ko ari iki kintu turi kuyigirana nacyo? Ni ukugira ngo ejo hawe heza. Mbese nakugeza mu rugo kuko byaza kuba kuriya biriya biringanya. Ubu rero ngukeneye kukwitwarira, ngiye guhamagara nonaha kandi. Bakunzi b'inzira umusanda bashuje muri hose mwaje kunakanga imwe turiki mwaje kunakanga bita Anita yafashe ndetse Anita bari kumubwira ko bagiye kubahamagara arundi aza kuba yamutwara. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Karibesha mufite amatsiko ndetse karibesha musigaye mwese bigiye kuba byagenda. Ese noneho Emira ari bwazi kuba yabasha gutabara Anita, nawe amatsiko ni menshi ndetse nawe uri kuvuga ati Emira vayo utabare Anita kuko Anita bagiye kuba bamutwara. Dore ko ari benshi mwagize ubwo ndetse ari benshi mwagize agenda kongera kubona Anita ndetse na Emira batandukanye. Ndabizi ko ari benshi byabaje ndetse ari benshi byateye agenda gakomeye cyane, gusa mugiye kubona kwanga bita Emira nawe agiye kuba yaza gutabara. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Biri bwaze kuba byamira, biri bwaze kuba byakunda tabashe kuba yatabara Anita nawe anamatsiko ni menshi, gusa ugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byabyo kandi ugiye kubona kano filime yacu igiye kuba yagira byose cyane. Ngiye mugiye kubana ushatse wa Nyitatic Blaze ngo ayikaze diye kuba twagana kuri no filime inzira y'umusaraba ndetse turebera hamwe n'ibigiye kuba byakurikiraho byose kuri bishuma mwasigaye amatsiko ndetse kuri bishuma mwasigaye amatsiko bigiye kuba byagenda. Mugiye kubona kwangaha ibintu bigiye kuba byajyanye, mugiye kubona kano filime yacu igiye kuba yagira no ku musozo. Mugiye kubona ko tugiye kuba twakwinjira muri season 5 kandi nababwiye ko season 5 izaza ari ndetse season 5 izaza ari uburyo ndetse ibyo bishimwa mutegereje, ibyo bishimwa ifuza kongera kubona Rugemwa yajyanye mu migeza ndetse no kongera kubona Rugemwa batangiye kumukurikirana ibyaha. Mugiye kubona ko Rugemwa ibyo bigiye kuba byangiritse, mugiye kubona ko na Rugemwa nawe polisi igiye gutangira kumuhigana. Ibyo byose mugiye kuba mwana muri season 5. Avuga ko season 5 igiye kuza igisubizo ndetse kubona mwifuza kubona finale no filime, kubona mwifuza kubona ukuntu bizagenda ibintu byose ndetse kubona iherezo rya Rugemwa ndetse na Nyantama ndetse na Fabiola. Mugiye kubona ko season 5 ari igiye kugaragaramo finale y'ifilime Inzira y'umusaraba. Baho nawe koko ufite amatsiko kandi ukaba ukunda no filime Inzira y'umusaraba, ntugende udakanze kuri iyo buto yanditseho subscribe aho hasi, ubundi dukomeze kugenda twigana ndetse dukomeze kugenda turebera hamwe ibigiye kuba byakurikira byose. Dore ko ari benshi mufite amatsiko ndetse ari benshi mwasigaye mwibazaho ibibazo byinshi, gusa ngiye kuba namara amatsiko kandi ngiye kuba nabwira kuko aha ngaha bita Anita arabizi yuko Emile aramutse aje aha ngaha agahura na Are. Urabizi ko aha ngaha bita Are yavuze ati ninamuka mfashe Emile nzamwica ndetse making sure yuko yapfuye ndetse nsige namushyinguye. Urumva ko rero aramutse afashe Emile urumva ko ibintu byabihindutse ndetse noneho bahita bica Emile nta kuzuyaza cyane. Ko navuga kango bita Are ari kuvuga ati ndashaka yuko bagira gutyo ubundi bakama imbunda yanjye, ndashaka kwaka. kwaka Emile imbunda, kuko kuba afite imbunda ni ibintu bikomeye cyane ndetse biri kuntera ubwoba, kuko navuga ko impamvu ahangaha bita arari gutinya kuza ahangaha muri iki giturage hano Emile arabizi yuko Emile aramutse amubonye, kandi Emile murabizi ko afite imbunda, kandi Emile aramutse afashe arumva ko none ibintu byabigiye guhindura isura cyane yuko ahangaha bita Emile yatangiye kuvuga ati ibintu maje kubihaga, ibintu maje kuba nabirambirwa, ibintu ndabihaze, ibi bintu nzabivamo gihe njya gukomeje kubona kanga bita Emile yakomeje kugenda avuga ati ibi bintu ndabihaze nshaka kuba nabivamo. Ese none bigiye kuba gute? Emile agiye kuba yakurikiko Emile avuze ati ndaza kuba nakwica umuntu kuko ibi bintu ntago bishoboka kuba Rugema akomeza gutukukira ndetse niragira ngo ni are ntago ibintu nzabyemera. Ese none bigiye kugenda gute? Emile agiye kuba yakora iki? Nawe kamatsiko ni menshi ndetse nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda, gusa ugiye kubona ko ni filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Niba ufite amatsiko kandi nawe ukomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda, nyabuneka menya yuko season 5 igiye kuza ari uburyo ndetse igiye kuza ari igisubizo ku bibazo byawe byose, ndetse kwa mwibaza muvuga ati se Rugema azageranwa muri gereza rya Rugema azakatirwa imyaka ingahe, mugiye kuba mwana ko Metere nawe agiye kuba yajya gutanga ikirego mu rukiko, kandi Metere ari uzabasha kuba yaburana na mama Ibagiza, kandi murabizi ko Metere afite ibimenyetso byose byatuma Rugema ahamwa n'icyaha ubundi akajyanwa muri gereza. Murabizi ko Rugema yagendaga abwira ibintu byose Metere, ibyo byose murabizi ku bantu mwagiye mukurikirana ino filime guhera ku itangiriro, byose murabizi yuko Rugema yagendaga abwira Metere akamubwira ibintu byose, akamubwira n'uburyo yishemo umugabo wa mama Iribagiza, ibyo byose murabizi, ndetse yamubwiraga n'ukuntu imitungo yo kwa mama Iribagiza ashaka kuba yayitwara, ndetse akamubwira n'ahantu ibyangombwa biri. Urumva ko rero Metere ari we ari we mugore wa kamarade ari ushobora kuba yagera gutyo ubundi akaba yafungisha Rugema, ubundi Rugema akabasha kuba yafungwa. Ese none Rugema wazamukatira imyaka ingahe? Ese we ku bwawe uri kumva Rugema akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe jya muri comment tubwire uko ubyumva, tubwire niba koko wifuza yuko Rugema yajyanwa muri gereza, ndetse tubwire n'imyaka wumva bakatira Rugema. Ko mwabonye ko Rugema nta kese, ndetse mwabonye ubugome bwose bwa Rugema, ndabizi yuko ari benshi byateye agahinda, ndetse abenshi byagiye bibabaza cyane kubona ibintu Rugema yagiye akora, ndetse n'ubugome Rugema yagiye akora, ndabizi ko nawe byaguteye agahinda ndetse nawe bikakubabaza cyane. Ndagira ngo rero nawe ujye muri comment tubashe kuba tubwira ati ndi kumva Rugema akwiye kuba yafungwa nk'imyaka ingana gutya, kugira ngo utwereke ko nawe ukomeje kugenda dukurikirana, kandi utwereke ko nawe wifuza yuko Rugema yahamwa n'icyo ubundi akajyanwa muri gereza, ubundi agahanirwa ibyaha byose yakoze cyane. Ko navuga ko Rugema naramuka agiye muri gereza, navuga ko no bita Fabien ndetse na Nyirantambara nabo batazasikara, kuko nabo babaye abafatanyacyaha, kandi babonye ko ibintu byose Rugema yagiye akora, navuga ko umuntu Fabien ari we mastermind, navuga ko Fabien ari we byose wagendaga ubipanga, ndetse n'ubugome bwose buri kwa n'ubwo ugira kubona ko Fabien byose bifite muri ese. None mama Iribagiza we ibyo bizagenda gute? Mama Iribagiza ibyo biraza kuba byaragiye gute? Twamaje kubona ko mama Iribagiza nawe ameze nawe, ndetse mama Iribagiza yanyweye uburozi, biraza kuba byagenda bite? Se mama Iribagiza bwaze kuba yakira buno kari benshi mufite agahinda, ndetse kari benshi muri koza bavuga ati none mama Iribagiza namwe kapfuye ntabwo turongera kureba ino filime cyane yuko benshi mukunda mama Iribagiza cyane, ndetse benshi muri kuvuga ati mama Iribagiza ugomba kuba wakira kuko turagukunda cyane, ndetse nuramuka upfuye ntabwo turongera kuba twareba ino filime kuko ntabwo nta kintu kirongera kudushimisha kirimo. Ese nuro biraza kuba byagenda bite? Kangana avuga ko bita kamarade ndetse na Emile bagiye kuba bagira gutyo ubundi bakazana umutundi bakabasha kuba bawuha mama Iribagiza, ubundi mama Iribagiza kongera kuba yakira. Ese none mama Iribagiza nagira gutyo ubundi akamenya yuko Rugema ari Rugema ndetse na Fabiola ari bo babigizemo, ndetse Fabiola ari wabigizemo uruhare rukomeye cyane kugira ngo abashe kuba yamuroga, bizagenda bite? Kuko mwabonye ko na mama Iribagiza nawe ndetse n'abakiri mwabonye ko na mama Iribagiza nawe ari intare, mwarabibonye mwese, ndetse bishi byanabateye courage, ndetse bishi murayishima cyane kongera kubona mama Iribagiza agarutse anga ko kandi mama Iribagiza nawe agarutse nta bintu by'imikino afite, ndetse mama Iribagiza agarutse nta bintu by'imishinyika afite. Bigiye kuba byagenda biteye nawe amatsiko nimeshe gusa ugiye kubona akagace kagiye kuza no kagiye kuza urugendo, ndetse kagiye kuza ari umuriro kuri benshi mufite amatsiko, nagiye babwire ko mugiye kuba mwasogeka kandi mugiye kuba mwana ibyo mwifuzaga, ndetse ibyo bishimo mufite amatsiko mugiye gutangira kubona muri aka gace kagiye kuba kakurikiraho kose. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo maze mwereke filime nziza cyane, ahantu filime iguciye ndetse ni filime yagiye ikundwa na benshi, ndetse ni filime yagiye ishimisha benshi bakimara kuba bayibona. Ndagira ngo nawe maze mwereke iyo filime uraza kutubwira uko uri kubibona. Warebye filimi nyinshi, iyo ni Karahabutaka University Life. Banyarwanda, Banyarwandakazi, Queen TV Show ni banga after banga. Queen yisanze muri university ariko nta buryo bufatika afite. Umushinga wamwemereye kumwishyurira birangiye umwemereye kumwishyura ishuri gusa. Ese ubuzima bw'uyu mujyi araza kububamo gute? Oh. Kare muri twa twana dushyashya babivuze ukuri koko, icyaro ni cyiza kandi gitanga amahoro. Umujyi Queen kumucanze nta yandi mahitamo afite usibye gushaka icumbi. Abo yita inshuti ze ni nabo banzi be, nta muhenanye yabamufitiye. Ese ibi ntibyaba bigiye kuba bibi kurushaho? Urukundo rujyaho rushaka. Queen yisanze ari gukunda Moise kandi Moise ni ikirara. Ese tunazihanganira kubona Queen akundana na Moise kandi abizi ko ari ikirara? Ubuzima bw'ishuri twese turabuzi, tubamo bitandukanye kubw'ubuzima, imibereho, ubukene cyangwa se aho duturuka. Ndumva ushaka gukora koperative ariko. Ujya imbere. Tony nubwo abana n'umukobwa ntacyo bakora pe, ahubwo ni ubuzima bwa university. Ese koko ni ubuzima bwa university? Kurikirana filimi University Life kuri Queen TV Show, kuri subscribe itazagucika, cyangwa muri comment ya mbere twayipininze. Ngaye guko ngira ngo nawe urabibonye reka agafilme kese cyane kurabona muhora mumbaza mavuga ati ese filime nziza ziba ziri filime nyarwanda ziryoshye ziba ziri ngira ngo nawe urabibonye ahantu filime ziba zaraburiye. Rero nyamuneka nawe nyarukira ubundi ubashe kubayirwa kuko ni filime nziza cyane ndetse ni filime iryoshye ndetse ni filime ifite story nziza iryoshye cyane, ndabizi ko nawe uri bwaze kuba wayikunda. Niba warakoze no filime ziri umusaraba ndetse ugakunda n'intare y'ingore ndetse n'izindi zose, ndagira ngo ningi ubashe kubayirwa kuko ni filime nziza cyane ndetse ni filime ivuga ku buzima bw'abanyeshuri. Ndagira ngo rero ubashe kubayirwa kugira ngo ubashe kuba waryoherwa nimba kuko nawe ukunda filime nyarwanda. Rero iyi nayo ntibashe kuba yagucika kuko ni filime nziza cyane. Kubona mwaka subscribe nababwiye ko filime iryoshye, ikintu cyiza kimeze neza, comedy ziryoshye, ahangana naho muzajya mubisanga. Nzajya mbarangira ahantu hari filime ziryoshye ndetse mbabwira ko ahanga ibintu bikomeje kuba byaryoshye, mbabwira ko ino filime yacu nayo ikomeje kuba yakwerekeza iryoshye cyane. Ngira ngo mwese muri kubibona yuko iri kugenda yerekeza iryoshye ndetse iri kugenda igana ku musozo. Sinzi nimba namwe muri kubibona yuko ino filime yacu iri kugenda yerekeza ku musozo, ngira ngo mwese muri kugenda mubona yuko ibintu biri kugenda bizama ari ibintu bitandukanye ndetse ikomeje kugenda iryoha cyane ndetse ndabizi ko ari benshi muri bwaze kuba mwakwishima cyane, dore ko navuga ko na Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira nkuko nakomeje kugenda mbibabwira. Nabwiye ko Rugemwa hanga wita Rurangirwa n'abagiye kuba yamwitendeka ndetse Rurangirwa n'abagiye kuba yaza, kuko mwabonye ko ubwo Hirwa ahamagaraga Rurangirwa nubwo yenda Rurangirwa yigize nk'atakita kuri mama we gusa, mugiye kubona ko noneho Rurangirwa agiye guhita afata umwanzuro w'abantu babwo ndetse benshi muri bwaze kwishimira Rurangirwa. Kuri benshi mwakomeje kugenda muvuga ati Rurangirwa uri ikigwari, Rurangirwa ntushoboye kwita ku muryango, Rurangirwa umaze icyo ubundi muri ino filime. Mugiye kubona umumaro wa Rurangirwa ndetse mugiye kubona ko Rurangirwa nta bintu by'imikino. Ubwo ndavuga musaza wa Iribagiza, mutazi amazina yawe ndamuzi nk'umusaza wa Iribagiza, muzi nk'umugore wa Kamarade, ariko nzagerageza wenda mvuga amazina mukunda kumenya, umugore wa Kamarade wenda Rurangirwa, umusaza wa Iribagiza, niyo mazina mukunda kumenya cyane kuko amazina ari harajya abacanga, ariko iyo mvuze musaza wa Iribagiza mpita mumenya cyane, cyangwa navuga mama umugore wa Kamarade bigahita mumumenya cyane cyane, navuga mama Iribagiza mugahita mumenya gatanu. Kandi rero ndagira ngo twiganire ndetse turebere hamwe ndetse tujya tunaganira. Nimba mvuze ngo tuganire, nyaboneka ujye kujye muri comment utubwire uko ubitekereza, utubwire uko ubyumva kugira ngo mbone yuko turi kuganira ndetse mbone yuko turi kumwe 5 kuri 5, kuko nanjye mba naje ahanga ngo tuganire nk'umuntu wagiye ubona byinshi cyane, ndetse nk'umuntu wagiye ubona uburyo ino filime ikinwamo, ndetse n'umuntu uzi intego y'iyi filime, ndetse n'umuntu uzi ukuntu ino filime izarangira. Rero ukwiye gukana subscribe ugerege nkugezeho byinshi cyane, ndetse nkubwire namwe mu mabanga y'iyi filime z'umusaraba, ndetse mbabwire n'amateka yamwe mu bakinnyi bakina ino filime z'umusaraba kugira ngo tujye dukomeza kugenda tuganira cyane. Kuba mwakomeje kugenda mumbaza muvuga ati ese kubera iki Iribagiza yabyaye none Iribagiza tukiri kumubona muri ino filime byagenze gute? Kuba mwambajije icyo kibazo ndagira amabwire yuko ino filime uburyo ikinwamo tuyikina rimwe, tuyikina umunsi umwe mu cyumweru, dufata umunsi wose turi gukira izi episode zose mubona tukazikina, ubundi hagakurikira igihe cyo kuzeditinga. Niyo mpamvu ari mubona haje amashusho avangavanze, ukabona nyine ibintu bijemo nayo bikaguca ukavuga ati saha ahantu ko Rugemwa tumubonye tukongera tukamubona agarutse aha bigenze gute? Niko rero bigenda, ntimukabitekerezaho cyane kuko iyi filime iratuvuna cyane, ariko nk'abantu mudukunda cyane, nk'abantu mwakane subscribe, nk'abantu mukunda Big Family TV, turavuga ati aka tujye tubagezaho filime imeze neza, tujye tugerageza wenda tuyeditinge nubwo atari neza cyane, ariko igiza imeze neza ndetse bashe kuba yateranye. Ngira muri kubona ko imeze neza ndetse mugiye kubona ko na Iribagiza nawe muri ino filime nahagiye kuba yabyara, ndetse mugiye kubona ko indi igiye gutangira kumufata, ubundi nawe akabasha kuba yajya kwa muganga, ubundi akaba yajya kuba yabyara. Ese noneho Iribagiza azatanga imbabazi, Iribagiza azaha imbabazi Cyusa, dore ko mwabonye ko Cyusa nawe akomeje urugendo ndetse akomeje intambara yo gusaba imbabazi Iribagiza. Gusa twabonye ko Iribagiza yavuze ati Cyusa nta keza kawe, Cyusa narakubonye, Cyusa uri kunyigiraho indyarya, uri kunsaba imbabazi, ariko nowe namajije kubona yo wanye, namajije kubona yuko utankunda, warabimbwiye ndetse waranabinyeretse. Wese ubona kanga wita Cyusa nawe yatangiye gutungwa cyane, ndetse Cyusa nawe yatangiye kugirwa, ndetse Cyusa yatangiye kugenda abaza Silva avuga ati ese Iribagiza yaba yarahumutse, ese Iribagiza ubundi yigeze ahuma cyangwa yari yarigize impumyi? Ngira ngo menye kanga wita Cyusa nawe yatangiye kubyibazaho cyane cyane yuko mubizi mwese ibintu Cyusa yagiye akoretse, muza amakosa yose Cyusa yagiye akoretse, n'ibidega byose bya Cyusa, ndetse n'uburyo Cyusa yagendaga aca inyuma Iribagiza, ibyo byose murabizi, ndetse benshi ndabizi ko byababaje, ndetse benshi byabateye n'agahinda. Rero mugiye kubona ko ahangaho bita Iribagiza nawe agiye kuba yakora gake, ndetse mwinshi muri bwaze kuba mwatungwa cyane. Aragira ngo rero nawe ujye muri comment tubwire ese uri kumva Iribagiza akwiye kuba yatanga imbabazi, urumva Cyusa akwiye kuba yahabwa imbabazi? Nawe ujya muri comment, ese Iribagiza namuka agize gutya agaha imbabazi Cyusa, urumva bakwiye kuba bakongera kubana nk'umugore n'umugabo? Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira uko ubyumva kugira ngo ibintu bikomeze kugenda biryoha. Kandi murabizi ko Cyusa yari yarangiye na Iribagiza amubwira ati ntabwo nshaka yuko na musaza wawe azangaha, nimba ari musaza wawe ntabwo mbyemera ko ari musaza wawe kuko nta wundi musaza wawe ugira, ahubwo avuga yuko ari umwana wawe. Ngira ngo ibyo byose murabizi yuko ibyo ni ibimenyetso byose byeretse Iribagiza yuko Cyusa atakimukunda, ndetse bikereka Iribagiza yuko Cyusa nta keza ke. Niyo mpamvu rero muri kubona ko Iribagiza kugira ngo afate umwanzuro wo kubwira Cyusa ati ndakubabariye ni ibintu bigoye cyane, ndetse n'ibintu biraza kuva kure cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute ko Iribagiza agiye kuba yabyara? Ku bantu mubyishimiye mugiye muri comment mwandike mati turabyishimiye ko Iribagiza yabyara, ko mugiye kubona ko Iribagiza agiye kuba yabyara akana keza cyane, umwana usa nka Cyusa. Ese biraza kuba byagenda bite ko benshi mugiye kuba mwakongera gusebura, ndetse mugiye kuba mwakongera kubona ko na mama Iribagiza nawe agiye kuba yakira, ndetse kamarade agiye kuba yagira gutyo ubona akamuzanira umuti. Biraza kuba byagenda gute se noneho mama Iribagiza naramuka akiza akamenya yuko umuntu wamuroze ari uyu mugore ndetse afatanyije na Fabiola, biraza kuba byagenda bite ko intambara yarabivuze noneho kanga harabavuze ikintu bita intambara idasanzwe y'amagambo. Biraza kuba byagenda bite ese noneho mama Kanyana naramuka amenye yuko uno mugore ari we waroze mama Iribagiza, kandi muzi ko mama Kanyana ndetse na mama Iribagiza ari inshuti magara, ndetse bamajije kuba inshuti zikomeye cyane, ndetse bose bifatanyije mu kugira ngo bashyire Rugemwa hasi, kuko bamajije kubona ko Rugemwa nta keza kagira ngo ko hangaha n'umwana wa Rugemwa ari we Kanyana yavuze ati Rugemwa nubwo ari papa wanjye ariko Rugemwa ni inyamaswa, Rugemwa ni umugome mubi cyane nawe njye simukunda. Ese noneho bigiye kugenda gute ko bagiye kuba bafatanya undi bagashyira Rugemwa hasi? Biraza kuba byagenda gute ko ari benshi mugiye kuba mwakongera kwishima, ndetse ari benshi biraza kuba byashimisha cyane. Noneho biraza kuba byagenda bite ko navuga kangano wita Isimbi nawe agiye kuba yagaruka, ko benshi mukunda Isimbi, benshi mukomeje kubona ko Isimbi ahantu ari bari kumwirukana, ndetse ahantu Isimbi ari shitani akomeje kuvuga ati uyu mukobwa simushaka, yamajije kubona umwana we nagira gutya ageragera. Nkukomeje kubona ko byabaye n'ikibazo mu muryango, ndetse batangiye kugenda baterana amagambo. Rero mugiye kubona ko Isimbi agiye kuba yagaruka iwabo, ndetse Isimbi agiye kuba yagira gutyo ubona akagaruka ahangaha kwa Rugemwa. Ese noneho Rugemwa azamwakira gute? Fabiola azamwakira gute? Ese Nyantambara bazabigenza gute? Dore ko ari nabo bamwirukanye bamubwira ati vanga ugende. Agira murabizi amagambo Rugemwa yabwiye Isimbi ubwo Isimbi yajyaga kugenda, ndetse Isimbi akamubwira ati ibintu ukoze ntabwo ari byo uzabyicuza. Gusa mwamenye ko Isimbi nubwo yagiye atigeze yigwa, ndetse Isimbi ibintu byagenze nawe, ndetse Isimbi mwabonye ibintu byose byabaye ko bamwibye umwana, ndetse kugira ngo abone umwana yingira murabizi byakurikiyeho, murabizi ko shitani yamubwiye ati kugira ngo ubone umwana wawe nuko ugomba kuba waryamana nanjye ubone nkagwa umwana. Wagira ngo umenye ko Isimbi akubere ukuntu akunda umwana, ndetse n'ukuntu yishinjaga icyaha, yavuze ati nta kundi ngomba kubikora ariko nkabona umwana wanjye. Nyamuneka ikintu cyo kwishinja icyaha uriya ni ikintu kibi cyane, nibyo bintu bibi cyane bibaho kuba warakoze ikintu wanjye ukajya uhora wishinja icyaha, kuba ikintu cyarabaye uvuga ati ninjye wabiteye wabigizemo uruhare. Murabizi ko ibyo byose Isimbi yagendaga avuga ati njyewe kuba naranze gutanga umwana ni njyewe utumye umwana wanjye abona, ni njyewe utumye umwana wanjye mubura, kuko iyo mba naramuhaye ise siba byaragenze gutya. Wabonye ko Isimbi yabyicuje, ndetse akavuga yuko yongeye kubona amahirwe yahita atanga umwana, ndetse yahita amuhereza Cyusa byihuse cyane. Ese noneho Isimbi naramuka agarutse, ko twabonye ko Rugemwa ndetse na Nyirantambara iyo babonye Isimbi cyangwa babonye Anita babonamo igisho, ndetse babona ari amafaranga. Ngira murabizi ko bari gutanga amafaranga menshi cyane kugira babashe kuba batwara umwana wa Isimbi, gusa Isimbi yarabyanze. Ndetse mwese muranabizi yuko ahangaho bita Are yatanze amafaranga menshi, ndetse ameze nkaho yaguze Anita, byose murabizi. Urumva rero ko ahangaha ubu bita Nyantambara ndetse na Rugemwa iyo babonye abana babo babonamo amafaranga. Ese hari ababyeyi muze baba bameze gutya, babona abana babo bakabona ari ibishoro, bakabona n'amafaranga bazabakuramo, ku buryo umuntu aza akatanga amafaranga ukaba wamuha umwana wawe ukamubwira ati genda mwibare, ku buryo niyo cyaba ari igisaza kikagwa amafaranga ahita avuga ati fata umwana ugende mwibana. Ababyeyi bameze gutyo murabazi, mujye muri comment mubwire avuga ati ababyeyi bameze gutyo nanjye ndabazi. Ese noneho bigiye kugenda gute kwanga bita Arena ndetse na Emile bagiye kuba bahangana, ndetse intambara igiye kuba yaba idasanzwe, ndetse mugiye kubona ko hagiye kuba hameneka amaraso. Uje kwitebeza ati se n'ayandi na amaraso yandi arameneka, ibyo byose ndetse n'ibindi byose uri kwibaza muri episode igiye kuba yaza. Ndabizi kuri bwaze ko wabibona, kandi nawe ndabizi kuri bwaze ko wakwishima, ndetse ugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byajya ku murongo, ndetse hanga bita Emile agiye kuba yagiye gutyo undi agatabara Anita. Ese noneho biragenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, gusa nta kindi kintu usabwa, icyo ukora urakizi, no gutera agatebe ubundi ugakana subscribe, ubundi ukareba nawe, ubundi ukihera ijisho, ubundi ukaryoherwa na filime nyarwanda. Filime nziza ziryoshye rero n'ahandi uzajya uzisanga usibye ahangaha. Niba warakoze subscribe urw'agaciro gakomeye cyane, ndetse ankubwira yuko ngukunda cyane kandi ngoza ku mutima. Ciao ciao. Avuga ati baso wajye tubwira kuri filime ugwibanga, naho nkabasha kuba nagira gutyo ubundi nkabakorera agace no kababwira ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda, kuko benshi mwagiye mumbwira ati ibintu tubwira tujye tubibona, ibintu tubwira bijya bigaragara tukabibona. Ese ubibona gute? Ku bantu mwankurikiranye mwese murabizi ukuntu mbimenya. Mwamaje no kubona kango bita Fabiola nawe ibibazo byamubanye, ibibazo ibitekerezo byamubanye, ibitekerezo arimo aribuka ibintu byinshi cyane. Ese noneho Fabiola bari gutekereza iki kuri uyu mugore? Nawe amatsiko menshi cyane yuko anga Fabiola yabwiye Rugemwa ati ese hagati yawe y'uyu mugore uje gutanga amategeko ni iki kintu kirimo ko ndi kubakeka, ko ndi kubakemanga? Ese Rugemwa yaba yarafashe uno mugore akamugira nawe akamugira yaramugize umugore mu ibanga rikomeye cyane? Mbega Rugemwa Rugemwa ko yaba ese Rugemwa ahita umwitiriye izina? Jya muri comment tubwire ko usaza n'uyu mugore nawe abaye ari umugore wa Rugemwa kandi uzi ko avukana na Fabiola na Nyirantambara, noneho umuryango wose yaba yarawufashe kabisa. Tubwire izina wamwita kugira ngo dukomeze kugenda tuganira. Mwumva ko yababaye inyama, yababaye imfizi y'akagari cyane y'akarere. Ujye muri comment, ubwo ni imfizi y'umuryango birumvikana. Tujye tunyuza muri gato tunaganire. Niba babwiye tujya muri comment nuko mba ngira ngo twiganire, nuko mba ngira ngo tugende twirebera ukuntu ibintu bimeze neza cyane, tunaganira gatanu kandi ubundi nkomeza kubatamo ibintu bizima ndetse nkomeza kubatamo ibintu biri kugenda bivugwa ndetse n'ibiri kugenda bicicikana muri ino filime Inzira y'Umusaraba ndetse n'ibigiye kuba byakurikiraho byose. Dore ko mwamaze kubona ko shitani nawe yari hasi ndetse shitani avuze ati, akomeje kuvuga ati, atanga itegeko avuga ati ndashaka yuko Isimbi avanga, kuko Isimbi yamaze kuba yabona umwana rero nagire gutya mviranga agende cyane. Yuko impamvu byose shitani kubyivugisha, murabizi yuko iribagize sorry, murabizi ko Isimbi yavuze ati ubu ngubu shitani uriya mugabo wa mukuru wawe yagize gutya arambwira ati tujye kubana ngo ajye kunkoderesha inzu ahantu mu mujyi wundi twibanire, gusa narabyanze. Ngira ngo ubona ko n'umukobwa yahise amubwira ati ibyo bintu ntuzabikore ndakubujije, uri umukobwa mwiza cyane, nta muhungu nta mugabo cyangwa umuhungu utakwifuza kubana nawe. Wese ubona ko rihanga bita Isimbi yavuze ati ibyo bintu sinabikora, ni agaciro kandi ndi kugira ngo nite ku mwana wanjye, nta kindi kintu ndi kureba usibye kwita ku mwana wanjye. Se none bigiye kuba byegere twe shitani avuze ati Isimbi ndagira ngo avanga, ndashaka ko Isimbi amvira mu rugo. Ese none Isimbi agiye kuba yajya ko Isimbi agiye kuba yasubira iwabo? Kuba mwiteguye kubona Isimbi yagarutse kwa Rugemwa, mujye muri comment tubwire kuko niba biraza kuba byabashimisha kubona Isimbi yagarutse kwa Rugemwa, kuko